ni intambara imaze imyaka isaga itatu yose iri kugenda ibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'imitwe yitwaje intwaro igiye ibarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo n'umutwe wa M23 ukomeje kugenda urwanywa n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ariko muri rusange urebye usanga igisirikare cya FARDC kubyerekeranye n'imirwanire nta mirwanire ifite kuko ku mirongo imbere ku rugamba igisirikare cya M23 kikaba gikomeje kugenda gitsinda bikomeye cyane igisirikare cya FARDC ari nako kigenda kigarurira zibimwe mu bice bigiye bitandukanye bikomeza kugenda bibarizwa hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni intambara ikomeje kugenda ituma abaturage bakomeza kugenda bava mu byabo abandi bahohoterwa mu buryo bukomeye cyane ndetse mu makuru agenda atugeraho nuko igisirikare cyangwa se umutwe wa Zarendo ukomeza kugenda uhohotera abamwe mu baturage. Ni mu gihe kandi hari hashize igihe kinini cyane agace ka Ishasha ndetse kari muri teritwari ya Arucuro ndetse kugeza amakinganga ya makuru atugeraho nuko kamaje kwigarurwa n'intare za Sarambwe. Muri rusange na makuru akomeza kugenda avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Uyu munsi tugiye kugaruka byinshi kuri operations zikomeje kugenda zibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse uraza kumenya bimwe mu bifaru bikomeye cyane ni bizimwe mu ntwaro z'igisirikare cya FARDC zamaje gufatwa bugwate cyangwa se zamaje gufatwa matekwa n'umutwe w'intare za Sarambwe kugeza amagingaga ya zimwe mu ntwaro zikomeye cyane zikomeje kugenda zigarurwa n'umutwe wa M23 ndetse izi ntwaro zirimo za burinde zisaga umunani zose zikaba zikomeje kugenda zikoreshwa ku mirongo imbere ku rugamba ariho intare za Sarambwe zikomeje kugenda zizikoresha mu rugamba rukomeje kugenda rurimbanya hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Perezida Tshisekedi Tshilombo wayisize utanze itegeko nyuma yo kujya kwa muganga ndetse kugeza amagingaga ya akabari mu Bubiligi akabariho ari kubarizwa kugeza amagingaga ya aho rero abashinzwe ibyerekeranye n'ubuzima bwe bakomeje kugenda batangaza ko akomeje kugenda aremba bikomeye cyane nyuma yuko akomeje kugenda atangaza ko igisirikare cya FARDC kigomba gukora ibishoboka byose kikagarurira tumwe mu duce tugiye dutandukanye twamaze kwigarurirwa n'umutwe wa M23 ndetse umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo witwa Ekenge yamaze gutangaza ko bidasubirwa bagiye gukora ibitero karundura bishobora kugabwa ku mutwe wa M23 ndetse bikagabwa no mu bindi bice bikomeye cyane byamaje kwigarurwa n'umutwe wa M23 harimo agace ka Kanyabayonga ndetse n'itundi duce twagiye twigarurirwa n'umutwe wa M23. Ni mu gihe kandi umutwe wa M23 ukomeje kugenda wigarura utu duce ari nako kandi abaturage bakomeje kugenda bavuga bati M23 ni hejuru cyane kandi ikomeje kugenda igarura amahoro mu bice bigiye bitandukanye nk'uko intego za AFC muri rusange zikomeza kugenda zibigaragaza zivuga ko intego ari ukwigarura n'utundi duce tugiye dutandukanye ndetse abaturage bakagira amahoro asesuye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amarira menshi akomeye cyane akomeje kugenda aranga bamwe mu baturage bigoma bakomeje kugenda bahohoterwa ku buryo bukomeye cyane aho rero bakomeje kugenda bavuga bati abawazarinde bakomeje kugenda baduhuhodera mu masaha agiye atandukanye ndetse abaturage bakomeje kugenda abagira ubwoba bukomeye cyane aho rero mu masaha cyane cyane y'ijoro abaturage barara badasinziriye bitewe n'umutekano muke ugenda urangwa hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Goma aho rero ku munsi w'ejo ibintu byakomeje kugenda abidogera aho rero mu minsi ishize ndetse andi makuru akomeza kugenda avuga ko imwe mu myigaragambyo yagiye ikorwa hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse bamwe mu baturage bakaba bakomeje kugenda batakambira ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ikikora ku byerekeranye n'umutekano muke ukomeje kugenda urangwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bamwe mu bayobozi b'ibihugu bigiye bitandukanye hari icyo bagenda batangaza ku byerekeranye no kuba iyi ntambara ishobora guhoshwa cyangwa se ishobora kurangira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tugaruke ku ijambo rikomeye cyane uwitwa Perezida William Ruto wo muri Kenya yagarutseho ndetse asaba ubutegetsi bwa Kinshasa cyangwa se burangajwe imbere na Perezida Tshisekedi Tshilombo kuba Perezida Tshisekedi Tshilombo yagana inzira y'ibiganiro kugira ngo iyi ntambara ibashe guhoshwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko muri rusange urebye neza uwitwa Perezida Tshisekedi Tshilombo imbaraga arimo arazishyira mu byerekeranye n'igisirikare
gisirikare kugira ngo akomeze kugenda arwanya iyi mitwe yitwaje ingwaro ikomeza kugenda ibarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko bisa nkaho byamunaniye kuba yarimbura burundu iyi mitwe yitwaje ingwaro ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Diriko imwe mu mitwe irimo abazarindo aba FDLR bakomeje kugenda abakorana bya hafi n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho rero amahanga yose akomeje kugenda agira ikibazo gikomeye cyane cyerekeranye nuko imitwe yitwaje intwaro ikomeza kugenda ibarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ikomeje kugenda ituma abaturage bava mu byabo ndetse bahohoterwa mu buryo bukomeye cyane. Ibuge kandi abaturage bakomeje kugenda bahohoterwa ndetse abandi bakwa ibyabo ndetse abandi banicwa mu buryo bukomeye cyane, aho rero mu minsi ishize abaturage basaga batatu bigoma bamaze guhitanwa na abambari bavuga ko ari abasirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barasheho urufaya rw'amasasu. Ibintu bikomeje kugenda bizamba, bikomeje kugenda binahindura isura mu bice bijye bitandukanye, ariko uyu busi mu nyibere tugaruke kuri operation ikomeye cyane yamaze gukorwa muri territoire ya Rucuro ndetse diplomatic ikaba zabaye, ndetse bamwe mu basirikare b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakaba bakomeje kugenda bakwa n'intwaro zikomeye cyane zirimo izaburende. Ndetse uyu munsi uraza kumenya byinshi byimbitse ku byerekeranye na operation zikomeye cyane zirimo zirategurwa ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nshuti bakunzi ba K25 News Update, mukomeze mu Rwanda natwe makuru agiye atandukanye tuba tugenda tubagezaho. Niba utari wakanda subscribe nyamuneka yikande kugira ngo tujye tubasha kubona amakuru agezweho. Nuko rero twinjiye mu makuru yacu agezweho kuri uyu munsi wa none ku itariki 5 z'ukwezi kwa 8 umwaka wa 2024. Agahenge kamaje gutangazwa na Leta y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu nama yabahuje muri Angola, ndetse bakaza gufata umwanzuro uko bagomba gushyiraho agahenge kugomba kubahizwa ku mpande zombi zihagaje, haba umutwe haba igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kigagarika imirwano gikomeje kugenda gikorera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone turongera kugarukaho ku byerekeranye n'itangazo AFC yasohoye mu by'umwihariko umutwe wa M23 uvuga ko ku byerekeranye n'aka gahenge katazigera kubahirizwa nk'uko nuko n'ubundi byagaragaye ku munsi w'ejo, aribwo agahenge kari butangiye kubahirizwa ku mpande ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aribwo nabwo rero byagaragaye ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeza kugenda kigaragaza byinshi bikomeje kugenda bigaragara ko aka gahenge katigeze kubahirizwa ku ruhande rwa Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko rero bagiye babyubahiriza nk'uko babyiye bisabwa na Leta y'u Rwanda kugeza amagingo aya ya M23 mu kwigarurira uduce tugiye dutandukanye yafashe hejuru, aho rero agace ko muri teritwari ya Rucuro kitwa gafatwa nk'ariyo nk'agace k'ingenzi ka Ishasha, ndetse kamaje kwigarurirwa ku munsi w'ejo ku itariki enye z'ukwezi kwa 8 mwaka wa 2023, kagaza kwigarurirwa n'umutwe wa M23 mu bihe bigiye bitandukanye, ndetse kugeza amagingo aya bamwe mu baturage bakaba bagaragaza ibi neza neza byinshi cyane kuko bifuzaga amahoro ko hariya Ishasha, ndetse uyu munsi amahoro akaba yagarutse, ndetse abaturage bakaba bamaje gutangarizwa amwe mu makuru bavuga na M23 ibabwira ko bagomba kugira amahoro ndetse bagomba kuryama bagasinzira kuko M23 irimo iragenzura umutekano w'aka gace. Nuko dusoje abakuru yacu yo kuri uyu munsi ku itariki 5 z'ukwezi kwa 8 mwaka wa 2024, turongera kubona na masa ari imbere tubabwira amwe makuru ari bube agezweho ako kanya.